kubyara byabaye ibintu byoroshye. Niba ari ikintu cyoroshye cyane no gutera inda. Umwana w'umukobwa yaragiye arandavura cyangwa se arandagara, yigira icyohe, yigira ikihebe, aragenda ajya mu buraya, arabyaye umwana, arangije ahise agenda amujugunye nyirakuru mu cyaro. Bavutse muri ubu buryo umbwije ukuri, sometimes nitujya kubajaje ngatuvuga ngo aba bana barabaho gute, bariga gute, ikinyabupfura turi kubasaba ababyeyi babo baragifite? Ese waba ufite ikinyabupfura ukajya kwiyandereka mu tubari two hirya no hino no mu maroji? Nawe wavutse muri ubu buryo cyangwa se bamaze kuvuka, hanyuma ababyeyi bakitwa ko ngo bari kurera gisirimu, umwana ukagenduka mu burenganzira bwose, yasaba icyo ukamuha, wasaba icyo akamuha, yasaba icyo ukamuha. Uyu mwana yagera ku ishuri agashaka kuyobora. Kugira ngo umwana mwiza aba ari umwana by'ukuri ufite uburere, hari ibyo yigira ku babyeyi, hari ibyo yigira mu rugo, hari n'ibyo yigira ku ishuri. Ariko burya bavuga ko mwarimu wa mbere wigisha umunyeshuri ari mama, ari papa. Ese minisiteri ishinzwe umuryango niki muri gukora kugira ngo uyu mwana igitondo cyiza mwese mwahisemo kubana natwe umunsi ku munsi kuri KGG TV Rwanda. Tubashimira ko mwahisemo neza ndetse tubasaba gukora subscribe utarayikora. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe tugiye kuganira ku ngingo ijyanye n'uburezi nk'ibisanzwe. Bakunzi ba KGG TV Rwanda, mwahisemo neza kubana natwe umunsi ku munsi kuri KGG TV Rwanda. Tubashishikariza gukora subscribe ndetse n'utarayikora yikore, ndetse iki kiganiro mu gisharinge ku bantu bose, yaba ababyeyi ndetse n'abandi bose bafite aho bahuriye n'uburezi. Uyu munsi rero twege hano nk'ibisanzwe tugana ku ngingo zijyanye n'uburezi. Uyu munsi rero tugiye kwibaza, tujye kugana ku ngingo igira iti ese nyirizina umwana wacu duhora tuvuga ngo tugiye guha uburezi, ese aho ko bavuga ngo isuku igira isoko, aho ababyeyi bajya kubyara abana bo bameze bate kugira ngo uyu mwana abe umwana mwiza, abe umwana ufite uburere, abe umwana ufite ikinyabupfura, abe umwana ufite ubwenge? Hari icyo bita cyangwa se twakita nko muri education tuvuga ngo inherit, cyangwa se ibintu biva ku mubyeyi bikajya ku mwana. Ukibaza ngo uyu mubyeyi yagiye kubyara umwana yiteguye? Kuko ni ikibazo gikomeye cyane, aho usanga rimwe na rimwe mbere yuko tujajinga umwana twakabaye tunajajinga umubyeyi. Hari umuntu wisanga abyaye atigeze abyitegura. Uyu muntu wabyaye atiteguye, wabyaye umwana atabyiteguye mu mutwe ndetse no mu buryo muri rusange, ugasanga ni wa mukobwa bagiye cyangwa se wa mukobwa wajyaga mu kabari, wa mukobwa wajyaga mu buraya akagenda akabyara. Sometimes usanga bene uwo mwana wavutse kuri uwo mubyeyi usanga bigoye ko yazavamo umuntu ushobotse. Uyu mwana wavutse ku mubyeyi, papa we yagiye abari mu kabari, ni umusinzi, akagenda agatera inda, hanyuma umukobwa akaza akamujugunyira umwana. Uyu mwana wavutse muri ubu buryo sometimes biba bigoye ko yazavamo umuntu ukomeye cyangwa se usobanutse. Bitewe n'iki? Kugira ngo umwana mwiza aba ari umwana by'ukuri ufite uburere, hari ibyo yigira ku babyeyi, hari ibyo yigira mu rugo, hari n'ibyo yigira ku ishuri. Ariko burya bavuga ko mwarimu wa mbere wigisha umunyeshuri ari mama, ari papa. Aho usanga sometimes uyu mwana utagize amahirwe kuvuga ngo agiye kurerwa n'ababyeyi, agiye kurerwa na papa na mama, ugasanga barabyaye umwana w'umukobwa yaragiye arandavura cyangwa se arandagara, yigira icyohe, yigira ikihebe, aragenda ajya mu buraya, arabyaye umwana, arangije ahise agenda amujugunye nyirakuru mu cyaro. Uyu mwana agakura akuze arezwe na nyirakuru. Sometimes bitewe nuko igihe tugezemo na ba nyogokuru bacu basigaye bararushye.
aho usanga nabo ubwabo usanga badafite ubushobozi bwo kuba barira bitewe nuko generation iragenda ihinduka. Ukibaza ngo uyu mwana wagiye muri ubu buryo akagenda akarerwa n'ubu buryo, ugasanga yarezwe na nyirakuru, ntigeze agira umwanya wo kurerwa na se, ntigeze agira umwanya wo kurerwa na nyina, ugasanga muri iki gihe kubyara byabaye ibintu byoroshye. Niba ari ikintu cyoroshye cyane no gutera inda, ariko kurera biragoye. Ukagenda ukirirwa wirukanka mu bantu, wirirwa niba ari umukobwa ukirirwa mu basore, niba ari umusore ukirirwa mu bakobwa, ariko byagera ku ngingo yo kurera ukajya kujugunyira nyirakuru, ukajya kujugunyira so, ukajya kujugunyira nyoko wo mu cyaro. Sometimes ukaba wanamujugunyayo ntukomeze no kumwitaho. Ukibaza ngo uyu mwana wavutse muri ubu buryo, umbwije ukuri, sometimes nitujya kubajajinga tuvuga ngo aba bana barabaho gute, bariga gute, ikinyabupfura turi kubasaba ababyeyi babo baragifite? Ese waba ufite ikinyabupfura ukajya kwiyandereka mu tubari two hirya no hino no mu maroji? So icyo rero ni ingingo nshaka tuganiraho, twibaza ngo ese umubyeyi nyirizina ajya gufata umwanzuro kuvuga ngo kujya kubyara yabyiteguye? Kuko nujya kubara umwana wavutse mu buryo buteguye n'umwana wavutse mu buryo budateguye, amahirwe yo kubaho 100% ni nuko uyu mwana wabashije kwiga gutya, wabashije kuvuka gutya, biba bigoye. Uyu mwana wavutse gutya ugasanga avukiye muri uyu umuryango papa mama babyaye batiteguye, kuza kumbwira ngo araza kujya ku ishuri akurikire mwarimu, yubahe mwarimu, nawe ku giti cye mu rugo atubahwa, aterekwa rwa rukundo, biragoye. Ariko se nanone tukibaza ngo uyu mwana we wavutse muri ubu buryo cyangwa se yamaze kuvuka, hanyuma ababyeyi bakitwa ko ngo bari kurera gisirimu, umwana ukagenduka mu burenganzira bwose, yasaba icyo ukamuha, wasaba icyo akamuha, yasaba icyo ukamuha. Uyu mwana yagera ku ishuri agashaka kuyobora, mwarimu afite abana 30 mu ishuri. Ese aho ngaho muri korohereza mwarimu ko wumva ko umwana wawe ashaka kuyobora, hanyuma abandi bo nibaza nabo bashaka kuyobora, bizagenda gute? Iki kinyabupfura gicya kiri kugenda cyototera urubyiruko rwacu, ugasanga umwana w'umukobwa, umwana w'umusore aragenda ku muhanda yiyandereka avuga amagambo atasobanutse, ukajya kumva umuntu atuye aho ngaho nk'amagambo. Ntago tushobora kubarenganya kuko bino bintu byose hari aho babikomora. Ababyeyi mumeze mute? Tubanze twirebe. Ese minisiteri ishinzwe umuryango niki muri gukora kugira ngo uyu mwana turi kubyara uyu munsi uvukira mu bitaro byiza bya Masaka, uvukira mu bitaro byiza bya Faisal no mu bindi bitaro byo mu Rwanda, umubyeyi akagenda akishyura za school fees niki? Ese aho ngaho minisiteri ifite umuryango mu nshingano nizengama muri gushyira kugira ngo uyu mwana ugenda akiyandarika ku muhanda agira uburyo akosorwamo? Ese aho ngaho nitwaba turi gufata ihene yaramaze guhereba, nitwaba turi kwirukanka ku ihene yaherebye tukayihorera, aka kanya tukaba tubona ibintu bikomeje kudogera, tukaba ariko dutangiye gukanguka? Kuri ubu ngubu umwana w'urubyiruko aragenda akajya mu biyobyabwenge. Turashimira na leta ko nibura izi nzoga z'inkorano ziri kugenda zicika. Uyu mwana wagiye agaterwa inda kubera ko yagiye agasoma icyuma runaka ahantu, akaba adashobora no kwibuka ngo umuntu twaryamanye n'uyu cyangwa se umuntu wanteye inda n'uyu nguyu. Wambwiza ukuri ko uwo mwana yazavamo umuntu usobanutse mu mutwe? Ese umwana nagera ku ishuri imyitwarire azagaragaza imeze kimwe na wa mwana warezwe na papa na mama? Umubyeyi ugasanga uburenganzira muri guabana mwitwa ngo muri kurera, ntago muri kurera, muri kwica urubyiruko, muri kwica abana banyu. Ejo bundi muzajya kumva mwumve babahamagaye abana banyu ngo bageza mu bigo ngororamuco byo hirya no hino, ugasanga umwana w'umukobwa ajyanywe mu kigo ngororamuco, ugasanga umwana w'umukobwa aragiye yifashe video yigaragaza uko yavutse, nyuma ejo ngo bamujyanye mu kigo ngororamuco, ibyo bikarangiriraho. Uyu nguyu izi video mufata mw'abana mwe, mw'abakobwa mwe, mw'abasore mwe, ntago zijya zirangira.
umwana wawe w'umwuzukuru navuka akabona papa we cyangwa se nyirakuru yagiye yiyandarika gutyo, ese aho ngaho uzaba ufite ubuhe bushobozi, uzaba ufite ubuhe bubasha bwo kugira ngo umwigishe ikinyabupfura nawe ubwawe utari ugifite? Aho usanga sometimes imyigire y'abana bacu igirwamo ingaruka mbi n'imyitwarire y'ababyeyi. Uyu mwana warezwe gutya, wavutse gutya, ejo niwe uzaba mwarimu, niwe uzaba minisitiri, niwe uzaba iki? Ukibaza minisitiri wagiye akarara mu kabari anywa ibyuma, we ni bwoko ki? Ntabwo bizakunda. Niyo mpamvu leta y'u Rwanda yashize iyi gahunda yo gukora iki, yo guca zino nzoga z'inkorano. Niba hari ikintu cyoroshye ni ukuvuga ngo tugiye gutera inda, ungiye gutera inda, biroroshye cyane. Ariko se kurera byo biti? Ni eze ngamba muri gufata kugira ngo mbere yuko ujya kuvuga ngo urajya gutera inda, mwabanje mugaplaninga mukuvuga uti turabyara uyu mwana, tuzamurihira gutya, aziga mu buhe buryo, ngo nizaharera Imana, ngo niki? Imana ntabwo irera gutyo. Hari imyumvire mibi abantu bafite ngo harera Imana, ngo habyara Imana, ngo hagira iki. Ntubashe kwifata ngo umenye ngo uyu mwana nabyaye azarya ibiryo ngiye nakobokeye nakoreye. Uyu mwana ikinyabupfura azagira azaba yagikomoye kuri njyewe. Ugasanga uyu mwana wavutse gutya birangiye abaye umudamu, aragiye ntiyubashye umugabo, ntiyubashye umuryango, ntiyubashye iki, ni wa mugore ugera imyaka 60 ashaka gukomeza kwigira nk'akiri umusore, akiri agakumi, akiri kubera iki? Ntabwo yigeze ategurwa. Uyu mwana agiye mu ishuri ashaka gutegeka, uyu mwana agiye mu ishuri agiye ufite ikinyabupfura gike. Umwana ufite ikinyabupfura gike ntabwo ashobora kwiga ngo afate, ntibibaho. Hari imvugo bajyaga batubwira ngo nibura urakagira ikinyabupfura amasomo wenda akagutsinda, ariko nibura ufite ikinyabupfura. Kuko nibura mwarimu hari ukuntu akugoragoza, ariko niyo waba ufite ubwenge bungana iki ariko ikinyabupfura cyawe ari gike, ubwo bwenge uzabugaragariza hehe niba institution ugiye kwigamo cyangwa se ikigo ugiye kwigamo bakeneye ikinyabupfura? Mukomeze rero mukore subscribe kuri KGTV Rwanda. Icyo tubasaba gusa ni ugukomeza tukagenda duhana ibitekerezo kugira ngo turebe ese aho ngaho abana turi kuvuga ngo turajya kwaka ikinyabupfura ku ishuri, mu rugo rwabo iwabo hameze hate? Ese uyu mwana turi gusaba ko abona amanota meza, uyu mwana turi gusaba ko yubaha umwarimu, uyu mwana uzaba mwarimu ariko akaba yararezwe nabi, uyu mwana uzaba minisitiri ariko akaba yararezwe nabi, we aho ngaho ntituri kumusaba ibirenze ubushobozi bwe, ntituri kumusaba ntituri gukama ikimasa. Imyitwarire y'abanyeshuri bubu badafite umuntu ubakeburana mba, aho ngaho ntihakabaye hashyirwaho ingingo zivuga ngo umwana bagaragaje ikinyabupfura gikeya agahanwa. Minisiteri yarabikoze neza mu kiganiro cy'ubushize, twabigarutse ko umwana uzajya ugaragariza imico mibi ku ishuri, akazana telefone ku ishuri, umwarimu uzajya witwara nabi azajya agira gute. Ariko nanone mbere yuko tujya aho ngaho, minisiteri ifite umuryango, mwebwe muri kutumarira iki? Mushinzwe iki? Aho ngaho muri gukora nka ya minisiteri igaragara ku munsi w'umurimo gusa. Mukomeze rero mukore subscribe kuri KGTV Rwanda. Ngende Jandamuru kwihangana iki kiganiro mu gisharinge mukigeze ku bandi, ndetse n'ibitekerezo byanyu nibyo twubakiraho kugira ngo dukore ikiganiro cyiza cyane. Mukomeze rero mukore subscribe.